ubwimukire mu Rwanda bukorerwa abantu b'ubwabo batabwikoreye. Kera umuntu yashoboraga kwikorera ubwimukire akimuka ahantu akajya ahandi ku bwende bwe, ku bushake bwe, ariko ubu baramwimura ku gahato. Kandi nyamara nta byago uri kuhuriraho nabyo aho bakwimura, wenda wari wifitiye n'umugisha uri no kwiseta nziza, bo bakaza bakahagukura hanyuma bakakujyana iyo mu kitumva ingoma bitewe n'inyungu zabo bwite. Ndavuga abo bimura abaturage ukagira ngo ni impuhwe, kandi hehe nizabihehe. Ugasanga bakwimuye aho wari ufite agaciro, n'inzu yawe yari ifite agaciro, iyo butaka bunini metero zihagije izisabwa n'amategeko yabo bishiriyeho umukono bitewe n'ako karere, none bakakwimura muri izi metero zawe ngo bakugiriye impuhwe, bakujyanye kuguha inzu zabo z'imidugudu ya nta kigenda, nazo ni nyakatsi, si amagorofa agera ku kwezi nk'ay'abaruda twe twakoreye igishushanyo mbonera tugiye kubaka. Izo nyakatsi babona ko ejo n'ejo bundi imitengeto nivuka zikagwa abakene bazajyahe. Icya kabiri, babakuraho ibipapuro byabo by'imitungo bwite ngo babaguraniyemo iyo nzu y'icyumba kimwe na saro. Noneho ugasanga ejo n'ejo bundi leta nihinduka cyangwa iyi nihindukira ikazi kabakuramo, bazayiregesha iki mu gihe n'ibimenyetso by'ibipapuro by'imitungo yabo bari bafite babibanyaze bakabitwara, nta kindi kimenyetso yasigaranye. Ako ni akarengane k'ibihekane. Nanone icyo ni igihanga mbafatanya mu kurenganya abanyarwanda banjye n'abanyarwandakazi bacu n'abana bacu muri rusange. Kandi ikindi, ejo n'ejo bundi bo bahorana gahunda zihuzagurika ukagira ngo ni amarezo adakomeye. Bazabimura ngo bahimuke, nanone amajyambere n'iterambere bihasesekaye cyangwa abashoramari bahageze, ngo noneho bongere babimure babajyana ahandi. Usange abanyarwanda banjye, abanyarwanda bacu bahora bagirwa impunzi mu gihugu cyabo, ukagira ngo rwabyaye bamwe abandi ntirwababyaye. Kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane, twabaruda dusanga ko ari akarengane k'ibihekane, kuko n'abaruda nabo mu bimurwa nabo barimo. Ibyo barabiyinubiye, ntabwo tubishaka, ntitubishaka, kuko bizaba ari niragera ibi ku bana bacu. Ahubwo icyifuzo cya ruda na gahunda za ruda uko twe twazipanze, umukire aza afite amafaranga ye akureho inyubako wari ufite ya nyakatsi cyangwa itagendanye n'igihe tugezemo. N'izi zose bubaka ngo ni amakadasitiri, ni amagorofa yose ni nyakatsi, ahubwo hubakwa igorofa igera ku kwezi, imiryango ibanza hasi ku butaka ibe ya nyiri butaka, noneho iri muri kave n'iri hejuru yose igera ku kwezi ibe y'umushora amafaranga. Noneho umushora amafaranga n'umushora butaka bose baba abashoramari bakora umucyango, hanyuma iziri hasi zitwarwe na nyiri butaka kuko abifitiye n'icyangombwa kandi akigumane. Ikindi, iziri muri kave n'iziri mu kirere zigera ku kwezi zose zibe z'umushoramari w'amafaranga. Bityo rero umwimukire n'akavukire bose babane, duturirane kandi tubanirane, twese dusangira akabisi n'agahiye, n'iryo terambere ritugereho twese kandi rize ridusanga natwe turisanganire. Tuvuge dore uburyohe bw'ibihekane, hehe n'akarengane k'ibihekane mu banyarwanda abariho n'abazabaho, nubwo ababayeho batakiriho bagiye barenganyijwe mu buryo butandukanye. Twongeye kosuza abanyarwanda, abanyarwandakazi baruda, namwe barudakazi, yemwe nawe ukimenya ibya ruda uyu munsi, ni byiza ko ukomeza kugira ngo utwiyungo, yemwe nawe unashishikarize n'umuturanyi wawe na mugenzi wawe ibyiza bya ruda. Mwese muze dufatanye urugamba rwo kugira ngo turwanye akarengane gakorerwa abanyarwanda,
ahubwo dushake igisubizo cyazamura umunyarwanda kikamuzamurira aho ari aherereye, tutamanje kumumenesha nk'uko abo bandi babigenza, bamwimura bakamumenesha kuri gakondo yiwe Imana yamuhaye, ahubwo bakamumenesha bamujyana iyo hirya mu kitumva ingoma, kandi bakabikora bagendeye ku nyungu zabo, ku nyungu bamaze kubona aho yarari, maze bigatuma bamukura aho ngaho bakamujyana iyo babona hadafite agaciro. Nyamara bo bafite amafaranga ko baba bahavugurura bakahagira uko bashaka, bakahatinya, bakajyanayo uwo bise ngo ni umudirigi, uwo bise ngo ni umwinazi, uwo bise ngo ni umutindi nyakujya. Bamwise ngo ni umudirigi, ngo ni umutindi nyakujya, ngo ni umuhanya, ngo ni umutindi buriburi, ngo ni umuhirimbiri, ngo ni impezamaryo, ngo ni umwinazi. Munyumvire namwe abanyarwanda, namwe babasha kumva ikinyarwanda. Nyuma bazana ijambo uwo ngo yero mu cyiciro cya mbere, uwo mu cyiciro cya kabiri amwita ngo ni umutindi, bageze mu cya gatatu ngo ni umukene, bageze mu cya kane babita abakene bifashije, yemwe paranteze ngo nabifashije yewe, icya gatanu babita ngo nabakungujumba, icya gatandatu ngo nabakire stari. Kandi buri cyiciro cyose uko twabivuze aho ngaho, buri cyiciro kigira ibiranga icyiciro ibiranga icyo cyiciro, ari byo bitandukanye. Banyarwanda namwe banyarwandakazi, barudakazi namwe mwese mwumva ikinyarwanda aho muherereye hirya no hino ku isi, bongeyeho ijambo nyuma y'icyiciro cya gatandatu, bandika interuro ivuga ngo ubwo basozaga ibyo byiciro, ngo abakire basanga abandi bakire kubera ko basanga ari nta mutekano bafite mu kagari. Ahangaha rero ndasubiramo nanone, abakire ngo basanga abandi bakire kubera ko basanga nta mutekano bafite mu kagari. Ibi ngibi birasobanura ko ni kwa kundi nyine batangira kugenda bamenesha ba bakene bave mu bakire, abakire basigare bonyine, babimure babajyana iyo hirya aribo bakaba. Nyamara usanga bagenda batera imibare hahantu h'umukene hafite agaciro akamukura bamuha udufaranga tw'intica ntikize. Uyu munsi rero mbere bajyaga batanga amafaranga, ariko ubu ngubu bari kugenda bakubaka inzu itanafatika, yemwe nubwo bahoze bavuga ngo inzu. Banyarwanda banyarwandakazi namwe mumfashe munyumvire iri shyano ribaye i Rwanda, aho umuntu yubaka inzu icyumweru kimwe nayo y'amatafari y'ibitaka, y'ibitaka ikubakwa icyondo kimwe, nani icyumweru kimwe bagaheza wa mukene, wa mutindi nyakujya, ngo wa mudirigi, wa mwinazi, wa wundi bise ngo ni impezamaryo, wa muhirimbiri. Kandi nawe kugira ngo anahabone nuko yabamaze kugira yasambu abaguranira, akinjira muri ya nzu ariko amanje kubaha icyangombwa yari afite. Nyamara bakavuga ko aramutse ateye intambwe akava muri cya cyiciro, arongera basubize ya nzu bamuhaye, ariko isambuye cyangwa se umutungo we barawutwaye. Byabaye ingorane yo kugira ngo abatijwe aho ngaho abe ahari, ariko nyamara ibimenyetso byiwe yakabaye aregesheje ibintu bihindutse barayimwaka. Ibi ngibi rero nibyo uvuga, nibyo usanga birirwa bivuga imyato ngo wakuyeho amacakubiri, ariko nyamara bimitse amacabigega. Ibigega by'abakire bigenda ukwabyo, iby'abakene nabo batafite n'urwara rwo kwishima nk'uko babivuze hano, nabo bagende umuhirimiri n'umuhirimbiri babane, ntawe ufite icyo yafasha undi, nta wazamura undi. Yemwe wa mukene agende wenyine, abize bagende bibukwabo, abakire bagende ukwabo, abacuruzi bagende ukwabo. Nyamara babanyenganda n'abanya business babashoramari bagende bingiryo, abakire ngo babane. Nyamara ngo babandi twise ahangaha twabonye bise ngo nabahirimbiri, ngo nabatindi, ngo nabadirigi, babane bibane bonyine nabo, nta wazamura undi, nta wafasha undi ikintu na kimwe. Nyamara mu gihe twebwe ruda tuzanye ikiyo kuvuga ngo umukire azamure umukene, maze twese tuzamurane mu Banyarwanda. Nyamukuba Perezida wa Ruda, nawe sinzi ahangagira icyo wongeraho nyakubaho. Murakoze cyane. Icyo nakongeraho, iyi midugudu yose bagiye bubaka mu gihugu yose, usibye n'ibi byiciro by'ubudehe nayo ubwayo
ireme ivangura wowe ugira utya ugira ute nanone ugafata ugaterura interuro y'ibitekerezo bya nta kigenda ngo abacika cumu ngo bubakirwe imidugudu hariya bonyine ngo abademobu bonyine hariya usanga iyi midugudu ishingiye ku ivangura ry'abantu n'ibyiciro byabo ukumva ngo uriya ni umudugudu ngo w'abakene bakavaho bakabima serivisi zinizi bakarinda batindahara baba batindi koko nk'uko babisobanuye mu dosiye yabo bakabubakira n'urutindo rwo kunyuraho banyuranaho n'ubukene n'ubutindi bwabo babita ngo ni abahanya ngo ni abatindi buri n'umudirigi impezamaryo umuherembere n'umwenazi ibi bintu birababaje kuba umunyarwanda ashaka kwiga kaminuza akaba umutegetsi akamenya gutegeka gusa no gushira abantu mu byiciro adashaka gukora umuti w'igihugu wa bose hamwe ahubwo agashobora kubashira mu cyiciro cya mbere ngo n'abatindi nyakugiye cya kabiri ngo n'abatindi cya gatatu ngo n'abakene icya kane ngo n'abakene bifashije cyangwa abifashije icya gatanu ngo n'abakungujomba icya gatandatu ngo n'abakire ibyo byose ugasanga nibiganisha kwivangura ibyo twabaruda turabyamaganya twe abaruda ibyo ntitubikeneye kuko birafata n'abaruda bacu n'abarudakazi n'abana bacu bikabashira mu byiciro iryo vangura ntibazariyepakurura kuko nimba babakuyeho ibipapuro by'imitungo yabo y'ubutaka n'amazu bakabitwara bakabaha izo nzu za nyakatsi zizahirimanga ejo bundi bitewe n'uko Imana yababaye izazihirika hasi burundu ikoresheje imitingito cyangwa imyuzure imvura nyinshi ubutaka bukoroha zigateberera mu butaka ibyo byose abazarokoka bazabahe noneho cyangwa se nashaka inguzanyo muri banka azajya agwatiriza iki cyangwa se nashaka kwimuka azajya nashaka kuhagurisha yimukira ahandi aho hamugwa nabi iyo kirimo imugwa nabi iyo weza ibyo buzima bwaho bumunaniye yabigenza yasiga inzu agatakomuka akagenda natafite icyangombwa ngo wenda yigurisha isigira undi ayimukire ahandi ajye kugura ahandi cyangwa ajye kugura iyundi iri hejuru birumvikana mu gihe ako karengane kakiraho reba bagukuye mu nzu yawe ku butaka bwawe wari ufiteyo amazu 3 4 wari ufite inzu imwe wenda ifite ibyumba 3 na saro na saramanje ifite ibyumba 5 se bagende baguhe icyumba kimwe na saro ngo muri iyo gorofa igeretse 2 3 ya nyakatsi zabo koko kandi nazo ni intizanyo ntabwo ari izawe si yawe urumva bagukuye heza bagushiza habi muri make bagukuye mu cyobo runaka bagushize mu cyobo njya kuzimu mu gihe bagukuye mu cyobo njya bukene urumva ntibagukuye aheza hawe bagushize ahabi habo harushizeho kuba habi haca umuntu intege aho kumutsaho akarengane kamukorewe kuva kare kose ahubwo bakamutsindagira mu byiciro by'ubudehe birushaho kuba ibimenyetso biborohereza kugira ngo babone uko bamwimura bamugira impunzi mu gihugu cyabo ahora ahungwa ubudacya uko bwije uko bukeye aho bamwimuriye na hejo bazaza abashoramari ngo turahashaka ngo butaka ni ubwa leta ngo nta muturage ugira ubutaka naho bahakujyane ngo bakwimuriye ahandi kandi aho handi bazavuga wateye imbere iyi myaka umuhamaze buriya wakabaye uba warabonye ubushobozi bwo kwigurira iyawe nanone bahakunyage batyo cyangwa bakurege imanzi zinizi bahatwarira bwerere tekereza nawe uwo mwana bamureze wenda urugero umubyeyi we aregwa icyaha runaka
hazatezwa cyamunara. Niki bateza cyamunara kugira ngo uwo mubyeyi w'uwo mwana ashobore kwigobotora iryo kosa bamurega, cyangwa nimba ari ukumugerekera abamubeshera bamurenganya, niki cyamurenganura? Niki umwana yagurisha cyangwa umuvandimwe we akagombora umuntu we mu magereza atandukanye? Urumva se uwo mwana nibitwarwa bakabinyaga kubera umukuru ngo bamurege iki n'iki mu nkiko, ubwo uwo mwana azaba he mu gihe bazaba babiteje cyamunara? Icyo ni ihurizo rwanyunga. Ibi ni ibibazo n'izingiro ry'ibibazo mu Rwanda. Kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane twamaganye kurushirizaho ibyiciro by'ubudehe mu Rwanda, kuko ni ishingiro ry'ivangura bantu, birumvikana bishingiye ku bigega by'ubukungu. Ibi ni ukuvuga abakene bazarushaho gukena bajya mu cyobo njyakuzimu, n'abakire nabo batumbagire bakomeze biyuririre udusozi ndatwa. Bityo rero bakomeze abo bakire n'abategetsi bigabize inguzanyo mu mabanka, kandi bihesha n'amafaranga make y'inyungu, mu gihe abakene haba amafaranga make wenda n'inyungu nyinshi bakabimwima. Kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane, urumva ibyo ni uburyo bwo gushyira abantu mu byiciro koko bazabone uburyo babima inguzanyo muri banka, babitsindagire neza, banabyemeze n'itegeko nshinga rizabyemeza. Bazavaho babifateho icyemezo ngo ntibemewe no guhabwa pasiporo na risepasi yo kujya mu mahanga. Ugasanga niyo mpamvu bahinduye ingingo y'101 n'izindi ngingo zindi 20 kugira ngo abo bantu byemezwe neza ko batakwiriye risepasi na pasiporo, kuko bari mu cyiciro cya mbere n'icya kabiri by'ubudehe. Ikindi ngo abana babo cyangwa abo babyeyi se ntibemerewe kwiga kaminuza, yaba iyo mu mahanga ntibabona buruse yo kujya kwiga kuba inzobere kabuhariwe mu banonosore mu byo bakurikiye kuva kare kose, ngo nabo bazikura ibyo byiciro by'ubudehe bateretswemo ku ngufu na tekinike za politike ya nta kigenda. Kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane ibitekerezo nk'ibyo bisubiza abantu inyuma, ibyo byose turabyamaganye. Twabaruda ntabyo tukeneye, nta n'ibyo twifuza, nta n'uwo tubyifuriza, kuko byuzuyemo ivangura n'ironda abantu bishingiye kubigega, kandi ubitunze uno munsi ejo ntiwamenya ko wazakomeza kubitunga cyangwa umwana wawe abizungure, kuko urugero turarufite ruhagije. Abari mu kiyovu cy'abakire ntabwo ari bo bakibitunze, ibintu byarahindutse. Ba Gaddafi bari babitunze, ubu si bo bakibitunze. Ba Laurent Gbagbo bari babitunze, siko bakibitunze. Birumvikana Mobutu Sese Seko ntabwo ibyo yaratunze haba n'umukomokaho ntabitunze. Idi Amin Dada mu Bugande, uwo nawe yaratunze ibya mirenge. Birumvikana abari babitunze bose ibi byiciro by'ubudehe byarabavanguye ntibakibitunze, nubwo bo batabigira gutya, ariko byabakoreweho bo barabyumvishe. Birumvikana hirya hino Saddam Hussein n'ahandi barimo kubyumviriza. Ni ukuvuga iri vangura rishira rigwisha ku bantu kurakara, ejo n'ejo bundi bakazahaguruka kurwanira uburenganzira bwabo. Nimba ababyeyi babo baraneshejwe bakabatsinda, bakababohera amaboko inyuma n'amaguru bakabateraho amapingo, no mu rukenyerero bakabashyira muri serikeye, bakavuga turabyemeye, ibi byiciro by'ubudehe mu bidukore, nimushaka mudukora ubudehe. Ariko abana babo ntibazabyemera, n'abuzukuru ntibazabyemera maze, ndetse n'abuzukuruza. Bityo rero uwazanye iki gitekerezo cyari igitekerezo virusi kirimbuzi eganisha abanyarwanda habi. Mumbwire uwo mu cyiciro cya mbere yazatera ate imbere avemo mushoramari munyenganda munyabukoriko?
icya kabiri se yatera imbere ate, icya gatatu yazatera ate imbere mu gihe acuruza n'agatebo bakagafata bakakanyaga bakagatwara, ibintu acururizaho inyanya, amavoka, karoti n'imboga rwatsi n'ibindi byose babimunyaga bakabitwara bakabirarira, n'imineke utayirengagije n'ibisheke byose birumvikana. Aba bantu bararenganye n'akarengane, abanyarwanda rwose baragowe, ndabarahiye. Abari imbere mu gihugu mubyumve neza, namwe musesengure mudasesereza kandi mubyumve neza, mudufashe kumva no kumvisha bano bantu ko amakosa bakoze bagomba kumanika amaboko hejuru n'amaguru hejuru, akabuno tubuno bagakubita hasi ngo bagasaba abanyarwanda imbabazi, kandi bakemera n'icyaha vuba na bwangu, kuko ibi ntabwo ari byo. Umuntu ntabwo yaba yarize amashuri abanza n'ayisumbuye makuru na za kaminuza akongera gushira abantu mu byiciro mu gihe itegeko nshinga ryabibujije, kubera rishingirwaho ryarishingiye kwironda abantu, ryarishingiye ku irangamuntu kera. Bityo rero leta y'ubumwe yo yagombaga kubica, ariko nanone ntibigomba kugarurwa na bamwe muri yo. Birumvikanye twe abaruda turabyamaganye. Abanyarwandakazi, ntibishoboka rero nkurikije uko gahunda zabo zipanze, zaba biyise ngo ni abahanga bagapanga ibi bintu by'ibyiciro by'ubudehe. Aba rero ndasanga barakoze kuko abanyarwanda aribo bakoze ubudehe. Ntabwo rero byumvikana ko uyu muntu iranzu bamuhaye, ndatanga urugero hano, izi nzu bari kuzubaka, urugero muri Gasabo, akarere ka Gasabo, mu murenge wa Nduba, ahantu bitango ni kurisha umudugudu, no mu Busanza hano i Kanombe naho bari kubikora, ariko ugasanga n'ahandi hirya no hino bagenda babikora. Ariko iyi nzu baba batanze, baba bagendeye ku nyungu zabo, ukabaha hawe bakaguhereza aho ngaho, ariko nanone ugasanga ya nzu waguhaye ntushobora kuyitangamo ingwate muri banki ngo iguhe amafaranga, ntushobora kuyigurisha ushaka kugura ahandi, cyangwa se uramutse ubonye ahandi wakwimukira ushaka kubyaza umusaruro cyangwa se guha amahoro nawe ku nyungu zawe nk'umunyarwanda, ntibishoboka ko wahagurisha, kuko aho ngaho nta cyangombwa baguhaye cyaho, niho bifitiye ikiriyo. Uramutse ufite umutekano muke biragoye nanone ko wava aho hantu kuko ngo ni kukubwira bati genda bahangaha byangwe bikire nahangaho uri bube, kuko bagutegetse ko nta cyangombwa ufite kugira ngo ube wabona uko uhagurisha cyangwa se ugira. Yemwe n'umwana wawe ntashobora kwazungura bitewe n'uko nta burenganzira uhafite, ari wowe nyir'ubwite, ari umwana wawe aruza gukomokaho, nta burenganzira aba afite aho hantu. Muri make rero ni ukunyaga, ni kwa kundi bafata muri bo politike igize yabo, ni kwa kundi bavuga ngo abazamuka bakomeze bazamuka, noneho ubwo bakongera bagafasha bakene kurushaho kujya mu butindi no gutindahara, nk'uko babyise hano hejuru kuri titre yabo, babise ngo nabatindinya kujya barushaho kubatindigaza cyane kurutaho, babandi bise ngo nabakire bakarushaho kuzamuka, n'abakungu bakarushaho kuzamuka. Aba bakungu n'abakire ngo nabo bemere gusaba amafaranga muri banke, nyamara nibo bari bazamutse, ariko bagafashe wa mukene aho kwanga azamuke, byo ngo ntiyemerewe gufata amafaranga ya banke, ngo yemwe ngo ntiyemerewe no kugira amafaranga kuri banke, yemwe ngo ntiyemerewe no gusohoka igihugu, yemwe ngo ntiyemerewe no gucuruza. Ese azazamuka te? Nimba uyu mukire, uyu mukungu bavuze ngo agomba kuba afite ibinyabiziga, wa mutindi agahabwa amafaranga muri banki n'ibiki byose, wa wundi bise ngo ni umutindi cyangwa se wa wundi bise ngo ni umukene, na wa wundi bise umudirigi n'umuhanya, yemwe n'umwinazi, azazamuka te ngo abe yagura n'iryo gare sera? Kandi ari ukeneye kugira ngo abe yazamuka. Ese azatera imbere gute agure imodoka ya miliyoni 50 ra? Azubaka iyo gorofa gute? Umwana we azigate? Inganda se azazigeraho?
urumva ko rero icyo bakoze ni ukurushaho gutindahaza nk'uko babyise ngo ni abatindi, barushaho gutindahaza bamwe, abandi ngo barushaho kuzamuka. N'impamvu bo icyo bakoze ni ukwimika amacakubiri, nanone tugendeye ku mufuka, kuri kofi, kuri konte y'umuntu, ku cyo afite, ku mitungo atunze, bahita babacamo nanone ibyo byiciro ari byo twabonye ahangaha. Nyamara icyabo babyitwaza bagira ngo bari kugabanya imbyaro, bagabanye imbyaro, ariko nyamara ikibazo ntabwo ari uko u Rwanda ari rutoya. Impungenge nizo ngizo bafite, ese abantu turabatuza gute, turabatuza hehe? Ikindi kibazo gikomeye ngiye kubaza abantu bapanze ibi byiciro by'ubudehe, kuko nabo ni Abanyarwanda, nabo nibo bandi biyise ngo ni abahanga b'abategetsi hano mu gihugu cy'u Rwanda. Ndabaza, ese wowe muhanga, mutegetsi wicaye muri biro agategura umushinga wo gutegura ibi byiciro by'amacakubiri mu Banyarwanda ugendeye ku bukungu bwabo, uramutindi uramuteganyiriza iki? Azazamuka gute? Azava mu butindi gute ko bamwise umutindi? Ese icyo cyiciro azakivamo anyuze mu zihe nzira, ko atemerewe gufata amafaranga, kugira amafaranga kuri konte, atemerewe gusohoka igihugu ngo ajye kuba yakora akazi aramutse abonye nk'akazi hanze y'igihugu, akaba atemerewe kujya gufata amafaranga kuri banke, ko mwamuhayeho mwamushizeho iki cyashya, yemwe mukamumwima n'umutungo ngo abe yafatana yanzuye ngo ayigwatirize muri banki, ariko yabona amafaranga agatangira gukora akazamuka, mukamwaka ubwo burenganzira. Uyu muntu, uyu munyarwanda azazamuka gute? Banyakubahwa rwose Perezida wa RUDA, ndagira ngo aka kantu umfashe kukumva neza. Iyo urebye hano munsi y'icyiciro hari ijambo rya nyuma nakunze kubona banditseho ngo abakire ngo basanga abandi bakire kuko basanga nta mutekano bafitiye hariya mu kagari. None se bari abakene ko tuzi neza ko RUDA twebwe dufite politiki yo kuvuga ngo umukire azamura umukene, amuzamurire kuri gakondo yiwe amusanzeho, aho kumumenesha ngo amujyane hirya. None se ahangaha ntibaba barazanye nanone amacakubiri ngo abakire bagende bakomeze ibironde, bakomeze bazamuke bonyine, na ba bakene bakomeze bajye muri cya cyobo njya kuzimu? Nyakubahwa Perezida wa RUDA, rwose akandagira ngo mukasesengureho neza mu Abanyarwanda n'Abanyarwandakazi n'abantu bose bumva Ikinyarwanda, tubamara impungenge kuri iki kintu binakemuke, kuko RUDA twebwe tuzana ibisubizo. Hari ibibazo tukabikosora, tukakuraho ibyo bibazo, tukabisimbuza ibisubizo, kandi icyo tuzanye ni iterambere riva kuri wa wundi uri hasi, uri inyuma, umukene akazamuka n'umukire bose bakazamukana mu bumwe, muri demokarasi yihuse ndetse n'amajyambere yihuse kuri bose tutavanguye, ndetse tukagira ngo buri wese azamuke ave kuri kategori yarariho, kuri esikariye yarariho, akandagire kuyo hejuru, aho kugira ngo ave kuyo yarariho asubira inyuma, bitandukanye n'ibyo mbona byateguwe ahangaha. Murakoze Nyakubahwa Perezida wa RUDA. Murakoze cyane kongera kuntongeye mikoro ndende ya RUDA. Mutunga umunyarwanda cyangwa umunya East Africa cyangwa umunyafurika mwibereye hano, mukayimutunga iyo kure akayivugiraho mwizwi riranguruye, kandi yanavuga na gahoro akumvikana cyane, n'ubutumwa bukumvikana cyane, bukanumvirizwa nabo bureba bakabwumviriza, sibye no kubwumviriza bakanabwumva bukabacengera mu isokoro, ikaba politike ngari y'abaruda n'abarudakazi. Bityo rero turoda duto tutarafatiranga muntu, natwe tukazafatira kuri urwo ruzitiro rwo kurwanya ivangura muri ibi byiciro by'ivangura Abanyarwanda bitandatu. Ni biranga ibi byiciro by'ivangura Abanyarwanda bishingiye ku bukungu, ku mikoro bafite, ku butunzi bafite, kandi ibi byahozeho kera, ibi byaciwe hiteka. Aba barabigaruye koko? Uyu muntu ugaruye bino byiciro, tujya ku munsi w'umuganda ukabona rwose
ejo bundi babikuyeyo ngo bongere abantu biyandikishe ngo mu byiciro ngo byaravuguruwe by'ubudehe, kandi nyamara n'ibyiciro bitandatu batazababesha. icya mbere ni abatindi nyakujya, icya kabiri ni abatindi, icya gatatu ni abakene, icya kane ni abakene bifashije cyangwa bifashije muri entre parenthèses, icya gatanu ni abakungujumba muri entre parenthèses, icya gatandatu ni abakire hariho akanyenyeri bivuga ngo ni abasita, ni abantu b'abahatari, ni abafite byose barigwishe. kandi kuri iyi si nta mukire ubaho, umukire ni Imana gusa, ibyo bafite byose ni intizanyo. Barabashuka, usibye no kubashuka barashuka n'abana babo, usibye no gushuka n'abana babo n'abazabakomokaho, barenganya abandi, barira abandi mu mibare, bigwizaho imitungo imbere mu gihugu, babona bigiye kuba abana byinshi bakabihungishyiriza mu mahanga, bakabisahurira mu mahanga, abandi bakabura uko babaho, bakakomeza babita abadiri, abatindi nyakujya, abahanya umutindi buri noneho umudirigi akongera akomeza mwita impezamaryo n'umuhirimbiri cyangwa se ngo umwinazi. Iyumvire nawe abari mu cyiciro cya mbere uburyo babayise, babasobanuye rwose. Ibi birababaje, ibi ntibikwiriye Rwanda, birumvikana, turanabyamaganye, maze twabaruda ntidukeneye ibi. Ikosora twe rero abaruda twazanye aba bakire ngo basanga abandi bakire, ngo abakire basanga abandi bakire bakabana hamwe, kubera ko basanga ari nta mutekano bagifite mu kagari ku bw'aba bakene bahora bagambanirwa, bagakorerwa urugomo, bakabimura, bakabajyana mu tuzu bita ngo imidogodo, noneho bakabatiza, bakabahenda ubwenge, bakabakuraho n'ibipapuro by'imitungo yabo, iyi bakabajyana mu macumbi y'icyumba kimwe na saro, ngo niho bimuriye abo ngabo, ngo babakijije ngo nyakatsi, ngo babakijije ngo imyuzure ngo yari bubahirimireho, ngo bari mu bishanga, ngo bari mu manegeka. Bakabanza ibyo byose bakabisasira, bakabyita amazina, bakabishakira inyito mu isebanyabuhanga. Mitungo ya muntu bakayigerekaho isebanyabuhanga, n'umuntu bakamushyiraho isebanyabuhanga, bagatangira ngo ari mu cyiciro cya mbere cy'ubudehe, ngo ntakwiriye ibi n'ibi, bakagenda bavangura abantu n'abana, bikabagiraho ingaruka, haba mu mashuri, haba ku mipaka, haba no mu mabanka, birumvikana no mu mashuri, mu maburusi yo mu mahanga, kwigira mu mahanga. Ibi byose bikabagiraho ingaruka zikomeye cyane. Politike nk'iyi rwose ntabwo ikwiriye mu bantu. Iyi niyo mu gihe cya kera cyo muri antikite, muri analoge, kandi tugeze mu gihe cya digitali, aho ibintu byose biba bisobanutse neza ku mudasobwa, ikoreshwa n'abadasobwa ibintu mu migambi myiza. Ariko biratangaje kubona harimo ivangura ry'aka kageni, ngo abakire batuzwe bonyine, bature bonyine, abakene nabo batuzwe bonyine, bature bonyine, hazabure ufasha undi, bazabure uko bafashanya, uko bazamurana, none abandi bakomeze bigira abakire. Nibigera no mu nzego za leta, izo karitsiye z'abakire baba ari bo bitoranyamo abategeka. Ibyo gutegeka rwose ntabwo ari ibihangano byanyu, mubireke. Hanyuma gutegeka kujye gutoranywa n'impuhwe za Nyagasani n'ubushake bw'Imana n'Abanyarwanda. Uwo bashatse bakaba ari wo batora, bakaba ari we barahiza. Naho abitsindagira ku butegetsi murananiwe, usibye no kunanirwa muragowe, kandi muranagoye, kuko mwikoreye imitwaro itari ngombwa, mwikoreza n'Abanyarwanda imitwaro
itari ngombwa. Bityo rero mu bikorezi bihenze bita n'abahendukiye mu buzima bwabo, imitwaro iremereye mudateze kubakura ku mitwe. Kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane mwifuza ko n'abana babo bazabizungura. Bityo rero mu by'ibyiciro by'ubudehe turabyamaganye kuko biravangura, nta kindi bimaze, bivangura abakuze n'abakiri bato, ibitsina byose. Birumvikana umukene akarushaho kuba umukene, kuba umutindi, umuhanya. Birumvikana umutindi nyakujya. Birumvikana nk'uko mubisobanura mu cyiciro cya mbere cy'ubudehe, nibo bakeneye inguzanyo ntimuzibaha, nibo bakeneye pasiporo na lisepase ntimuzibaha, nibo bakeneye isepase ku bana babo cyangwa bo ubwabo ntimubibemerera. Ntibemerewe n'aka n'akariya ku byiza by'igihugu. Barimurwa igihe n'igihe, abakire ngo baraje ugasanga iryo vangura rirabakorewe ku mugaragaro, kandi bose bakumva nibyo, nk'uko irangamuntu zahoze muri uru Rwanda zari zimeze. Abantu bakagenda bemye bumva ari fiyeri mu byo bakora, kandi nyamara ari amahana, ari amarorerwa. Abana bazavuka, bazakura, bazadukomokaho, bazabaseka, bazanabagaya. Birasuzuguritse, murisuzuguza, murigayisha hirya hino, imbere mu gihugu na mu mahanga, n'abanyarwanda kuba imbere mu gihugu n'ababa mu mahanga. Abo ibyiciro by'ubudehe bigonga, bigora, byabonabonesheje, byazirikiye amaboko inyuma n'amaguru, bakabiheraho ngo nibo babiba amatara ku bipango, ngo nibo babiba, nibo bahungabanya umutekano. Iyo baketse bakeka bo bari mu cyiciro cya mbere cyo budehe n'icya kabiri n'icya gatatu, ariko nta na rimwe uzasanga icyiciro cya kane n'icya gatanu n'icya gatandatu bakekwa. Kandi hirya no hino ku maradiyo no ku mateleviziyo ntidusiba kumva abanyereza imitungo ya leta ndetse n'abikorera hirya no hino bambura abakene babakoresheje muri VUP n'ahandi mu byiciro by'ubudehe bitandukanye, bakabanyerezaho, bakabakoresha, bakabambura, bakanyuza amapoto mu bibanza byabo, bakangiza imihanda yabo, imyaka yabo, imigufi n'imiremire, bagatemera hasi, bagatsindira hasi, bakavuga ngo barabibaruye kubishyura, ntibabishyure, bakabaheza. Abo sibo baheza amaryo, sibo mpeza amaryo koko? Ibyo rwose ibyo nge mbona ari byo bikorwa bibi byo kuba byaganisha muri izi nyito zose z'icyiciro cya mbere cy'ubudehe. Mwese abatindi nyakujya, abahanya, umutindi buri, umudirigi, impezamaryo, umuhirimbire n'umwinazi. Kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane abantu bicaye bagahimba iri sebanya buhanga ku muntu, ku kiremwa muntu koko, bari bitwaje iki? Bifashishije iki? Aba bantu barabibasabye mu bibite koko, barabibasabye mu bashyire muri izi nyito n'ubu busobanuro batifuza, batakeneye, mwe mukabubagenera. Mwabagize abagenerwa bikorwa koko. Ibi nimba muri abagena bikorwa, ibi nibyo mwabageneye koko? Abagenerwa bikorwa nibyo mwabageneye izi nyito, ubwo busobanuro? Kweri ntagira n'urwara rwo kwishima? Nimwe mubashimira koko? Ngo iyo abonye urupfu ngo abagira Imana yarabibatumye, ibi yarabibabwiye koko? Abantu mwe mwashize agapira hasi, rise banyabuhanga ryabarenze, muri mu mwuzure. Abakeneye ubwo kwiga ni bande kugira ngo bajijuke no kumenya n'iby'Imana yaremye n'iby'umwana w'umuntu yaremye? Ibyo mwihangira nabyo bibananiye kubibafashisha, mugiye no kubavutsa n'iby'Imana yabagabiye ku buntu. Ingabire zabo murazibatse koko? Ngo barasabiriza, ntagira ahaba, ntagira icyo kurya. Kuki mutabagaburira?
kuki mutabaha aho baba, kuki mutabakuraho kusabiriza, niki ahubwo cyatumye basabiriza mukabakiza ibyo, niki kiri butume bava mu gusabiriza, ko mutagiteganya ngo mukureho ikibatera gusabiriza mubakungahaze. Ubwo iyo nzu y'icyumba na saro mubajyanamo muri utwo tugorofa twa nyakatsi, koko bazasangamo ibyo kurya, bazasangamo icyo kwambara, bazasangamo ubuvuzi, bazasangamo iterambere? Murabarenganyije. Ako ni akarengane k'ibihekane. Birumvikana twe abaruda, the smartest of our country Rwanda, tuzazana the smartest points of the whole Africa. Africa izacya mu buryo bw'akataraboneka kubera iminogereze ya serivisi n'imigabo n'imigambi yacu Imana yishimiye. Haba mu Rwanda turugira umurwa mukuru wa Afrika, na Afrika tuyigira umurwa mukuru w'isi. Isi yose izishimira imigabo n'imigambi yacu y'abaruda. Naho abandi bigize abategetsi b'ibinyeke, bigize abategetsi ba cyane, bategeka ibidashoboka. Abantu ikikwereka ko ari n'abategetsi bategeka ibidashoboka, aho gutegeka ibitera ubukene ngo babikureho, ahubwo bakuraho abakene. Aho kwimura ubukene babukure mu bantu, ahubwo bimura abakene. Aho gufata ubukene babukure mu bantu bajye kubuzirikiriyo hehe no kugaruka mu bantu, bajya kuzirika abakene bakabateraho amapingo, amaboko n'amaguru, paka muri serikeye bakajya kubafunga kwa Gakinya no muri sitasiyo za polisi hirya no hino bakaburirwa irengero. Kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane kambabwira abakora ibyo bikorwa, mukiri kuri iyi si niyo mwayivaho ntimuzakiranuka n'Imana, kuko n'abantu ntimurakiranukana nabo. Nge mbaye mbasezeyo, mutubarize kuri @ruda.tk no ku nomero yagendanwa mwahamagara amasaha 28 iminsi 7 agasaraba 250 78 628 Perezida Nyaperezida Barafinda Sekikubo Fred, the Ruda President, the Ruda International Legal Representative, perfectly no birumvikana, the founder of Ruda. Kubwiyo mpamvu ikomeye cyane rero, izo mpamvu zose zinyuze hejuru twanyuzeho, kubwuko tumaze gucukumbura no gukurikirana no kunonosora neza no gusesengura ibi byiciro by'ubudehe, tugasanga byarapanzwe nabi, tugasanga byarakorezwe harajemo ubuswa buhagije, yemwe tukanasanga harimo amafuti menshi cyane bifuditse bitari bikwiye. Twebwe nk'abaruda twamaze gukuraho ibi byiciro, dusanga ibi by'ubudehe ntabwo tubyemera na gato, ahubwo twebwe twasanze icyo dushaka gukora cyangwa se icyo tugomba gukora ari ugufata wa mutindi bari kwirukana, wo bise ngo n'umutindi nyakujya, ngo n'umudirigi, akavurirwa ubuntu, umwana akavurirwa ubuntu, tukareba iki cyatuma gasabiriza tukagikura mu nzira, tukareba igituma atabona haba tukamushakira haba, tukareba igituma atabona icyo kurya tukamushakira icyo kurya, tukamuremera buriya kigo kubona ibyo kurya, bakaba ari bo bemererwa kubona inguzanyo kugira ngo bazamuke bizamure, bakiga bakaminuza bakabona aho baba bakabona ibyo kurya. Yemwe nyuma yuko tusanga mufata abangaba bo mu cyiciro cya 4 n'icya 3 akaba ari bo muhereza ya ryatungo mu rwego ngo negere nka munyarwanda n'inguzanyo n'ibiki byose, turasanga ababikwiye ari abo mu cyiciro cya mbere ndetse no mu cyiciro cya 2. Kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane rero, twebwe abaruda nyuma yo gusanga aya mafuti yose dukwiye kuyakosora, turasanga mwese banyarwandakazi, mwese muze mukurikire umurongo mwiza, umurongo ngenderwaho, umurongo washyizweho na Ruda, maze mudufashe twubaka u Rwanda nyarwanda, kuko abaruda nicyo cyatuzanye kugira ngo duhindure ibitagendaga neza tubikosore, kandi
u Rwanda ruze ari umurwa mukuru wa Afurika, kuko abaruda tuzanye impamvu 200 zyo ku Rwanda, n'impamvu 200 kuri Afurika, ndetse n'impamvu 20 ku isi hose. Murakoze, murakarama abanyarwandakazi namwe mva ikinyarwanda. Kubwizo mpamvu zose rero nizo zatumye Ruda ihaguruka no kugira ngo ize ikosore ibi bitagendaga neza, kandi hari ikibazo ikureho ikibazo igisimbuza igisubizo. Murakoze. Twifashishe ubwenge bw'Imana, wisdom, buzadufasha guhindura ibi byose bigoye abanyarwanda, tubihinduremo ibyiza, tugane aheza harenze aho twahoze n'aho tugeze, bibe iby'ibihekane by'akarusho kandi bihebuje. Tuteze imbere abacyurabwenge, abantu bafite impano z'ubwenge bukomoka ku Mana. Bizadufasha kuko n'aba batsindagiwe mu byiciro by'ubudehe ushobora kuba benshi arimwo wabasanga ari abacurabwenge, ariko bazize ubwenge bwabo ntibatume batera imbere, kuko bo ntibahuguza ntibanyereza, birinda kunyereza ibya rubanda no kwegwizaho ibya rubanda, ari byo bishingirwaho ngo nibo bakungu, nibo bakire, ngo nabakire mu cyiciro cya 6, ngo nabakungu mu cyiciro cya 5. Ibyo byose kandi Imana ntiyabibasigiye. Abacurabwenge bavuka mu bakire n'abari hagati no hagati. Abasakaza bwenge nabo bazubahirizwe hose hose babusakaza. Abakorana bwenge nabo n'ab'Imana nabo tubasigasire, kuko baturuka hose hehe n'ibyiciro bivangura abanyarwanda. Abifashisha bwenge nabo tubasigasire, bityo rero bose twese hamwe turi abantu b'Imana. Bityo rero abavumbura tuzavumbure, n'abashakashatsi tuzashakashake hirya no hino ibisubizo hehe n'ibi by'ubudehe. Ubwenge tubuteze imbere, tubusigasire, n'ubukungu Imana yatwihereye. Ubumenyi rwose tubwiteho, tubusabagize mu bandi, tubukwirakwiza ugire ngo ni virusi, tubukwirakwire kuruta no kurusha virusi ya sida. Bityo rero sida izavurirwamo n'izindi ndwara zose z'inkazi, ibicuri n'ibibembe n'izindi mpu zose bizarwanywa kandi bizava mu kiremwa muntu. Ubuhanga buganisha ku buhangange, tuzavemo ibihangange by'abanyarwanda. Mu cyitonderwa gikomeye cyane, ikorana buhanga mu bwenge n'ubumenyi bwa kiremwa muntu buzubahirizwe, n'ubukungu bwe yabakennye yabakize ntihakagire uwo bashira mu byiciro by'ivangura. Murakoze cyane, mutubarize kuri wa@ruda.tk. Uyu niwe perezida nyaperezida Barafinda Sekikubo Fred, umusaza w'ukuri wadukanye ukuri ku isi ya rurema muri iki kinyejana cya 21. Nitwe dutangiye ikinyejana tuvuye mu kindi, nitwe tutangije ikinyagihumbi tuvuye mu kindi, none kiriya cyari cy'akaduruvayo, iki kizabe ikinyejana cy'Imana cy'amahoro kizira ivangura. Murakoze, murakarama.